Na makipe yombi kipe mu ntara y'Uburasirazuba yakoze urugendo birumvikana n'ikipe ya APR FC igomba kubakira no kuri stade ya Kigali. Navuga ngo imikino ibiri ya mbere yarenganyije yari mu ikipe ya Lyon Sport 2013 yatwaraga championa set no kugira ngo arebe ko nibura yakomeza gukurya ko kuko kuri ubu amakipe akomeye yahuye nayo yose isonga Patrick atanga ikaze ku makipe yombi akaba yamaze guhikaze igitego hakiri kare cyane bigaragara rero ko ikipe ya Sunrise nta obusi ifite barimo barafata baro bakayidegaja bakahita bayitakaza ish gatureho Bosco, umuhungu w'igatsabwiye Abanyagatare yuko agomba kubakosora ku mupira mwiza cyane yaraterekure maze umunyeza amufashe ngo Didier ntiyabashe kumanze cyane birangiye ku munota wa karindwi wonyine ngo twabivugaga ikipe ya APR ifunguye navuze n'amakuru ko barwanye kuko ntabwo yabashe gukina mu bashati ariko akaba akoze ibyasabwaga mu by'ukuri aratekereza iyobora amaso ubundi atera mu izamu rya amufashe ngo Didier niba wibuka neza ubwo ikipe ya APR yakinaga n'ikipe ya Sunrise uhitwa rushize ngo gahiga igihe cyo kwitonga yes nanone kandi ruboneka Bosco so bwa mbere yatsinze kino gitego kubona ubyibuka umukino wa Ushipe Rayon Sport na APR muri championa iki gitego yaragitsinze ku mupira Makenzi yaragaruye nabi ubundi no musora ter shot igitego kijya mu ruvinyu mu bwiraza kurya byinshi niba ari inkuru rera dirisho akuza ngomba kumva nuko bitwa ba Sostenero Mumba Habimana baramuze mu kipe y'igogo yeah katurebe mugunga mugunga ujitego cyari cyabazwe hano kumunyabikore reba nyuma y'amakosa yano yarabaye nta kindi akoze yaranafite n'amahirwe yo kuba yakera imintu umunyeza amufashe ngo Didier ko ahise ahitamo gutera mu izamu urabona n'umwana ntabwo abyumva nzi avuga ati yagomba gukora ibirenze biriya kuko yagomba gukora ibirenze biriya kugira ngo ese icyo kipe ya Prevuga ati mu buryo kuri mugunga uwagukata kuko ngo yabashe ava kwishyushya avuga ati kabisa umutoza Bernard Musa avuga ati ngomba gukora impinduka Ramadan Ramadan atanga umupira muremure ashaka mugunga umupira mwiza cyane na Ramadhan bataka ni igitego mu by'ukuri uno musore bamuhaye umupira kabiri yakiri kare yango uri umupira mwiza ahawe na Ramadhan ubundi umwataka nta kindi kintu hano wamubaza kabisa umusore mugunga ive tsinda igitego cyiza cyane igitego cy'abataka nimero 9 rimwe shot cyiza cyane umunyeza munaga bashye mu by'ukuri gukurikira uyu mukino nibyo twabwaga ko ikipe ya APRFC mu by'ukuri igomba kwempoza mu buryo bwayo igatsinda ibitego nk'ibi ngibi mu by'ukuri ryo yagazeho mugunga ive avuga ko ari kose ryose rero ku mupira mwiza wawe na barizwa ntabwo yicara mu by'ukuri reka turebe Gilbert Mugi Gilbert winjiye asimbuye nta kosa akoze ku mupira wundi ahita yidukiza ibitego byiza cyane bya rutahizamu ikipe ya APR FC gutinaga mu gihe cyabaga Mugisha Gilbert arayinuwa washabiki hapa kabisa yinjiye Simba ngani ukwiye kumutsa ati umwanya ubanza reka turebe urabona mu by'ukuri umupira wavuye muri muri ba myugariro arahuhojere rimwe ubundi ahita atera mu moso mu kintu tuzi ko ubundi akoresha ukuguru kw'iryo ibiteganya bitsinda cyiza cyane arahuhoza ateresha umoso gitego cyose cya barutahizamu ni umusore mu by'ukuri niwe wamwibuka igitego kipe ya APR FC yatwareho igikombe itsinda ikipe ya polisi igitego nk'iki cy'ishoti yaragitsinze murabona ikimoza amarira akina hariya n'umutwe baragongana umupira ufatwa na Abubakar Abubakar akina ariya mu kibuga kwa byinshi tadeye byinshi byinshi ariko turebe ya fesi umupira ariko imoza amarira ikipe ya Sunrise ibona avuga ati ukibe kimwe kibi Sunrise ubwo rero igitego kibonetse ikipe ya APRFC mu gikorwa nasi babaye nk'abatido nta ibyo na offside na offside ya Rafa Sifuza ameze neza cyane mu by'ukuri nti yatuvuga dushima cyangwa tunenga Jean Daniel umupira kwa APRFC mu biro Sifuza arimo arasifura neza cyane Adolphe nakina ko yese kwita agicomekamo cyo cyose cyane ntabwo awe kurarira rero Sifuza basifiye derby yo kwa gatanu mu by'ukuri kareba nabo uno munsi abona ko misifurire imeze neza cyane muri Ferwafa cyangwa cyane cyane kuri Karangwa Geste wa Sifu Olouze Virez kipe ya Rayon Sport na kosa na rimwe ririmo reka turebe urabona umuzamu utanze kado umuzamu umupira ufata umupira urekura nta kindi kibaye ahita awuneza mu izamu ni ya Fesi mu biro
ya PFC umukino irawurekuye umukino irawutanze nubwo nubwo mu gikino kwa ngo reba ya FC mupira ragaze nta kindi kibaye ibingi bivuze iki rero umuntu w'umwanya kugira ngo Pierre Gorke mizamu nibyo twavugaga nyine urakora amakosa nka yangaya ku muzamu atakenewe ibyaza gutuma Pierre agaruka mu izamu mu gikuri nuko sunrise umuntu waza kumva ngo match yarangiye ari bitatu kuri bibi haza kuvuga ati Pierre ko yarokotse ikandi mu byukuri mara bisabye iminota mu biro ya PFC navuga umukino irawurekuye umukino irawutanze nubwo nubwo mu gikuri nuko ngo reba ya FC mu biro ragaze nta kindi kibaye ibingi bivuze iki rero umuntu w'umwanya kugira ngo Pierre Gorke mizamu nibyo twavugaga nyine urakora amakosa nka yangaya ku muzamu atakenewe ibyaza gutuma Pierre agaruka mu izamu mu gikuri nuko sunrise umuntu waza kumva ngo match yarangiye ari bitatu kuri bibi haza kuvuga ati Pierre ko yarokotse ikandi mu byukuri mara bisabye iminota